bakunzi ba Mambo Goodness TV, ndabasuhuje ndabaramukije mwese, mugira amahoro y'Imana. Ku bantu mwese mubikurikiranye muri mu gihugu cyacu mu Rwanda, bari mu bihugu by'abaturanyi, Tanzania, Burundi, Uganda na Congo, mwese ndabaramukije kandi ndasuhuza n'abantu bari muri iki gihugu cya Zambia, mu mujyi wa Lusaka n'abari hanze ya Lusaka, mwese ndabasuhuje cyane, mugira amahoro y'Imana. Ndabasuhuje cyane abari mu kazi, kugira akazi keza, n'abafite akazi mwihangane, n'abadafite akazi mwihangane. Uyu munsi ushobora kuba utari kwemera ariko ugakunda, gusa ntugacike intege kuko ubuzima nta formule bugira. Uyu munsi uri hano ubona ko ibintu bitameze neza, ariko Imana ibigufite mu mugambi wayo nuko izakugirira neza. Dusabwa rero kudacika intege kandi ukizera ko imbere ari heza kurusha uyu munsi. Nagarutse hari ibintu maze iminsi mbona kuva nagera muri Zambia kuva 17 na n'uyu munsi, abantu bafite abantu babakoresha runaka, usanga rwose bakora bakavunika kugira gutwi, ariko abakoresha ugasanga mu by'ukuri igihe wenda baba baragiranye cyo kuvuga ngo ageze igihe runaka cyo kuba yahembwa, ugasanga amuzanye impamvu runaka se cyangwa amushakaho impamvu runaka kugira ngo babe bashwana, abonere uburyo bwo kumwirukana, wenda no kuba yamusubiza umwenda yari amubereyemo, ibintu nk'ibyo maze kubibona cyane mu bantu benshi batandukanye. Bizaba bishoboka, bamwe tuzatubazana hano kuri kamera bagire byinshi batubwira, gusa ntabwo ari byiza pe. Niba ukoresheje umuntu mu bihembe bigendanye n'amasezerano mwagiranye, kuko ni umuntu, ntabwo ari inyamaswa, kandi inyamaswa nayo ifite uburenganzira bwo kubaho. So wikumva ko umuntu nimba wamukoresheje mukagirana amasezerano runaka, igihe cyagira wikumva ko ugiye kumuriganya, ntabwo ari byiza na gato, kuko urimo urikurura ibintu by'umutari mwiza. So ibi mbabwira bigendanye n'inkuru y'uriya mugabo bigendanye n'iriya nkuru y'uriya mugabo usanga muri Bibiliya. Iyo ugiye nko mu bami ba mbere ibice 21, aho ngaho uhasanga inkuru z'umugabo witwa Naboti. Yari afite uruzabibu rwiza impande y'umwami Samariya witwa Ahabu, ariko umwami aza gukunda urwo ruzabibu rwiwe cyane, ararukunda, ashaka uburyo ki nyine yarumwaka. Agiye kuri Naboti kurumwaka, Naboti aramubwira ati biragatsindwa n'Uwiteka kuguha gakondo abasogokuruza. Umwami biramubabaza cyane. Ahabu niko kugendaganyira umudamu wiwe, amaze kumuganyira umudamu wiwe nta kindi yakoze, aramubwira ati shyira umutima hamwe, numara gushyira umutima hamwe nzakwereka uburyo ki uruzabibu uzarubona kandi bitakugoye, kuko byose ni wowe ubitegeka. Umwami aragenda, ariko n'agahinda kenshi ngo no kuryama ntiyaryamye pe, kubera ijambo Naboti yari amubwiye.
niko kugenda rero, amaze kugenda umudamu ashaka abantu bo gushinja abagabo babiri b'ibigoryi, niko Bibiliya ivuga, bo gushinja Naboti ko ngo yatutse Imana n'umwami. Kuko rero kugenda bamushyira imbere, bamurega ibyo byose, birangira Naboti atewe amabuye apfa kubera kumubeshyera. Amaze gupfa rero, umudamu abo yari yatumye kuri iyo misiyo yo kugira nabi Naboti, baraza bamubwira ibyagezweho, biri muri iyo nkuru, ni ndende cyane, abasoma Bible rwose ni inkuru nziza ifite n'isomo rigendanye n'ibintu bibera kuri iyi si. Ubwo bamuzanira ubutumwa bamubwira ko misiyo bayisoje, umudamu arishima, agenda abibwira umugabo wiwe ari umwami Samariya Ahabu. Ahabu aranezerwa cyane, abonye uruzabibu rwa Naboti buryo kuko Naboti yari amaze gupfa atewe amabuye. Ariko Imana yo mu ijuru kuko ari Imana irebera hose icyarimwe, yahise igira uburakari, imutumaho umuhanuzi witwa Eliya. Eliya ahageze amubwira ibyo yakoze ko bitigeze bishimisha Imana. Arangije amugerekaho ijambo aramubwira ati aho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti, niho nawe zizarigatira amaraso yawe. Biri mu nkuru mujya mu Bami ba mbere ibice 21 muzasoma, inkuru ndende. Urumva ibyo byose byari iki? Byari kubera iki? Kubera ibijyanye n'uko umwami yumvise ko akunze uruzabibu rwa Naboti, ariko Naboti ntiyashaka kurumuha, ariko akoresha imbaraga bitewe n'ububasha yari afite. Namwe rero mukoresha abantu, ntimukumve ko niba umurenze ku mafaranga se cyangwa ubushobozi runaka, cyangwa se kuri umuntu runaka ugomba kugira gute gukandagira abantu bari munsi yawe. Ntabwo ari byiza, kuko akenshi na kenshi uba wikururira ibibazo udashobora kubona ubu ngubu, ariko uzabibona igihe kimwe. Uko byasa kose, ingaruka zo uba ugomba kuzibona, nubwo zitaza ako kanya, ariko ziba zizaza. Ariyo mpamvu dusabwa kugira ubworoherane, tukagira urukundo. Iyo ukoresheje ibintu nk'ubu bifata nk'aho atari umuntu nkawe, usibye ko umurenze nyine ku bushobozi kuko umukoresha, ariko ubuzima burahinduka rwose. Uyu munsi ushobora kuba uri kumukoresha, ejo akazaba arimo aragukoresha. Ibyo rero ugomba kubifata ukayishyira mu mutwe cyane, kuko ntawe ujya umenya aho bwira umuntu ageze. Rero tujye turushaho kubana mu mahoro, kandi twirinde ibintu byo kuriganya, tukazaba nk'abo bose. Ndibuka ibya Yakobo na Esawu. Abizi ko Esawu yari imfura, ariko Yakobo ari umwererezi. Ise yaragombaga kuba yamuraga, mbese yamuha umugisha, yagombaga guhereza Esawu. Abategetse ibintu byinshi birimo kujya guhiga, bakaza bakamutekera akarya, ariko umwana w'umwererezi ari we Yakobo, mama wiwe witwa Rebeka, agira akagambane n'umwererezi wiwe, bajya kugira gute kuriganya umugisha wa mukuru wabo Esawu. Ni ibintu ni inkuru iri mu Itangiriro ibice 27. Nimujyayo muzasoma yose, irahari rwose, kandi n'abashishikariza kujya musoma cyane Bibiliya, kuko Bibiliya ni ijambo
bishobora kugufasha muri ubu buzima bwa buri munsi tunyuramo bigendanye n'ibi bintu byose tuba tunyuramo. Ibyo byose rero ni ibintu byagiye biba, ariyo mpamvu tugomba kugira gute tutafata abantu bose ngo twumve ko nimba hari urwego runaka tugezeho twumve ko tubasuzuguye cyangwa se tubakandagiye tukanabaka n'utwo bari bafite. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, kuko uko byasa kose avuga ko ari umuvumo runaka uba wikururira kuri wowe cyangwa se umuryango wawe, n'amakara aremereye uba uri kwishyira ku mutwe ashyushye rwose. Rero turusheho kubana mu mahoro kandi tugire ubusabane n'Imana, kubw'ibyo tuzarushaho kugira urukundo n'amahoro muri iyi si. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Icyo musabwa mukomeza mugakora subscribe, mugakora share ndetse na like, n'amakomenti yanyu ndabona. Mugire umunsi mwiza n'akazi keza, murakoze cyane.